Sha, yewe nzanira sha. Nzanira wamukoza nica inyota, nzanira sha. Yewe we, urabona mwana we, igira hino nkubwire, igira hino sha. Urabona kuva kera mwana wanjye, kera twagiraga agacuma nk'aka ngaka katajyaga kava ku musego, aho bitaga ku ihenero, mwana wa. Ni ukuvuga ngo gahoragamo akagwa karyoshye, ka kantu umuntu anywa agasusuruka, mwana wa. Ntabwo kera habagaho ibyayi. Abantu bakuru twabaga dufite agacuma nk'aka ngaka gahora mu rwagwa, urwagwa rwiza, urabyumva? Urabyumva? Ni ukuvuga ngo kano gacuma n'umugore ntiyigeraga agatangaho. Iyo yagatangagaho waramusendaga izuba riva. Kabaga ari ak'umugabo, mwana wa. Ubwo rero kaza mwereza, reka nica inyota. Mwana wa, aka ngaka ni ibya kera. Aka gacuma kanjye nakaravuye i Dar es Salaam. Aka ngaka nakakuye i Dar es Salaam sha. Narakagendeye nkakura Dar es Salaam. None sha, umwenzi yavuruguse kano kantu, arabizi sha, arabizi, arabizi. Mwana wa, umuntu wakenze rwose arabizi. Oya, none mwana wa, hafi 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 hafi, sigaho, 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 sigaho. Nta mwana yigeraga asomaho, nta mwana yasogamagaho sha. Ubundi ukuntu byagendaga, abana banyweraga mu nzuho. Inzuho urazizi sha? Abana twabashyiriraga mu rwuho. Umwana w'agasore w'akagirigiri utangiye kumenya kwivuga niwe yasomaga ku gacuma kasi, yarabanzaga akivuga. Ariko ubundi rimwe na rimwe yarabanzaga akagira ikintu akora kigaragara sha, yuko yasoretse, yuko yasorekaye, yuko yasorekaye. Ntabwo yapfaga gusoma ku gacuma k'abakuru atabaye umusore. Reka nkureke, reka, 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 ntabwo byabagaho. Yarabanzaga akamenya kwivuga, akamenya gutera icumu rikagera kure sha. Ntabwo kwari gupfa gusoma uko yiboneye, kugira ngo atangire ajye mu bagabo nawe. Rwose ibyo ngibyo bimwenye, mwana wa, sibyo?